kwereza wanjye mbabarira umbwire. Basore nkwereka agapipi reba nk'akangaka ukitereye ngaka agafu kawe tuba turusore tuzi shirini ndagukunda siri sinakwiri ngiye ibintu ari kuyumvisha uri uwanjye uzaba uwanjye ndagukunda ariko oke Imana izabiguheremo umugisha dore ngo uborozine bawe ibi bintu bye bizawe nubishaka ndagukunda dore ntamurete dore manene ngaye ikigore cyawe kirasekeje dore ibintu byawe nyamiguha gutya nyine hote bigira gutya nyine kubera nyine birimo n'amazi nyine umva yashaka kuno bimwe niba arimo umva yashakira nk'umugabo ntabivuga umva shiri nawe uri kwinjira igishwi koko sindi kwinjira igishwi koko shishe sabaye jadamu